ibyiringiro ibyiringiro by'izabyumugi mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe for igisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza ibyiringiro by'umugisha Shuti mukundwa ukurikira radijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4 reka ngo suhuze nkubwira ngo ubuntu n'amahoro biva ku mana data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe ngo hayikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha turacyakomeza mu nsanganyamatsiko ivuga ku ntumwa 12 ubushize twabonye umugabane wa kabiri uyu munsi tukaba tugiye kureba umugabane wa gatatu muri insanganyamatsiko nyine ivuga ngo intumwa 12 umugabane wa gatatu akaba ari nawo uheruka aho uri hose rero reka ngusabe kugira ngo ufate umwanya ukurikira iki kiganiro kuko hari ubutumwa bw'ingenzi ukwire kwigiramo uwo muri kumwe kuri mikoroni Eric Ruhangara kandi reka ngusabe kugira ngo twifatanye mu isengesho mbere yuko dukomeza mani ikomeye mani ishobora byose mani tubeshejeho izina ryawe rihabwa icyubahiro Turagushimye cyane kubw'uburinzi bwawe n'urukundo rwinshi utugaragariza uko bwije uko bukeye. Tukushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tubashe gusubukura ikiganiro twasubitse ubushize. Aho turi kureba amateka yaranze intumwa zawe uko ari 12 ndetse n'isomo dukuriye kubigiraho. Uyu munsi rero turakomeje. Turagusaba kugira ngo twigishe gukora neza nk'uko nazo zagukoreye. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amahirwe duha Yesu n'ubufitu n'umunezero mwinshi ndaza kugukiza ndacyuguwe Radijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 ikiganiro cyacu nkwibutse ko ari ibyiringiro by'umugisha nawe insanganyamatsiko turimo ikaba ari intumwa 12 umugabane uheruka wa gatatu tukaba turi gusoma muri Matayo igice cya 10 duhereye ku murongo wa 5 ndetse n'uwa 6 handitse ngo abo 12 Yesu arabatuma abategeka ati ntimuzajye mu bapagani cyangwa mu midugudu y'abasamariya ahubwo mujye mu ntama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli 12 bari baragiye bafasha Yesu mu murimo we igihe cyari kigeze noneho ngo batangire kujya bakora bonyine bari barashyizweho ku mugaragaro ngo babe abigishwa mu mpeshyi y'umwaka wa 2029 bishoboke ko hari hashize igihe kitarenga amezi 6 bibaye Petero Andrea Yakobo na Yohana bo bari baratoranyijwe amezi make mbere yaho abigishwa bose uko ari 12 bari baragendanye na Yesu mu rugendo rwe rwa kabiri rwo kuzenguruka intara ya Galileya bityo rero bari barabonye uburyo bwo kwitegereza imikorere ya Kristo bari barumvise inyigisho ze ndetse bari baragiye bungukira ku mahugurwa yagiye abaha mu mwiherero wihariye inshuro zitandukanye
noneho ubwo 12 bari bagiye kujya gukora bonyine bagiye ari 2-2 ufite uwo bavukana barajyanaga ufite inshuti nawe akajyana nayo mu kubabuza ngo ntimuzajye mu bapagani cyangwa mu midugudu y'abasamariya byatewe n'uko Yesu yashakaga ko batangirira ivugabutumwa mu Bayuda yagira ngo yirinde ikintu cyose cyatuma Abayuda babona aho bahera bamurwanya indi mpamvu kandi nuko nabariya bigishwa ubwabo batari biteguye kujya kubwiriza ubutumwa abaturanyi babo b'abanyamahanga ni ukuvuga abatari Abayuda bene wabo kuko nabo bari bagifite imyumvire nk'iy'abandi Bayuda yo guheza abanyamahanga imyumvire rero ikaba itari gutuma umurimo wabo ugira icyo ugeraho ibwiriza butumwa mu banyamahanga baritangiye nyuma y'umwaka ubwo ibintu byari bimaze guhinduka icyo gihe Yesu yaramaze kwirukanwa n'abantu b'i Galileya none watangira kujya kubwiriza mu banyamahanga n'abayuda maze aha amabwiriza abigishwa be nabo gukora batyo ubwo nibwo batangiye kujya kubwiriza no mu basamariya umurimo w'ivugabutumwa ku basamariya Yesu yawutangirije ku iriba rya Yakobo ubwo yahahuriraga n'umusamariya kazi akamusaba amazi ni mu nkuru tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu gice cya 4 umurongo wa 4 kugeza 42 shuti we turi kumwe mu kiganiro Yesu yifuzaga ko abigishwa be batangirira umurimo w'ivugabutumwa mu ntama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli ibi se bishatse kuvuga iki kuva kera Isiraheli yagiye ivugwa hakoreshejwe imvugo shusho y'umukumbi w'intama imwe mu mpamvu y'iriya nyito akaba ari uko ubusanzwe intama ari amatungo ayoboka cyane umwungeri wayo Abisiraheli rero nabo bagombaga kujya bayoboka umwungeri wabo ariko bari barazimiye bari barataye inzira y'Imana buriya buryo Yesu yakoresheje yohereza abigishwa be kubwiriza ubutumwa dukwiriye kubukuramo amasomo isomo rya mbere dukuramo nuko mu kubohereza akurikije abavukana cyangwa se abafitanye ubucuti byerekana ko mwivuga butumwa abantu bakwiriye gukora nabumvikana amakimbirane ajya aboneka mu madini n'amatorero hirya no hino aterwa nuko buriya buryo bw'imikorere bwa Yesu bwo guhishingana abantu bumvikana buba butakurikijwe cyangwa se butubahirijwe isomo rya kabiri nuko nubwo yari yabanje kubuza abigishwa be kujya kuvuga ubutumwa mu banyamahanga ndetse n'abasamariya ubwo igihe gikwiriye cyari gisohoye yabasabye noneho kujyayo ibi biratwereka ko igihe umuntu atangiye gukora umurimo w'ivuga butumwa adakwiriye kwihutira guhera mu rwego rwo hejuru cyangwa se ngo yihutire kujya kure ni byiza gutangira yimenyereza gahoro gahoro agatangira abwiriza umuntu umwe cyangwa se abantu bake amenyereye akazageza ubwo ajya kubwiriza abantu benshi atazi kandi bakure isomo rya gatatu nkuko abigishwa bagombaga guhera mu ntama zazimiye za Isiraheli ivuga butumwa ryacu naryo rigomba gutangirira mu miryango yacu ku nshuti zacu cyangwa ku bakristo bari mu buyobe bw'inzira ya Kristo nyayo nkuko intama ziyobo ku mwungeri wazo zakumva ijwi rye zikamukurikira niko natwe dukwiriye kumenya ijwi ry'umwungeri mwiza Kristo tukamukurikira aho ajya hose no mu byo dusaba gukora byose turakomeje ndakwibutsa ko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo intumwa 12 umugabane wa gatatu ari na uheruka tukaba turi gusoma muri Matayo igice cya 10 tugeze noneho ku murongo wa 7 ni mugende mwigisha muti ubwami bwo mwijuru buri hafi nyuma yo kubohereza yababwiye ubutumwa noneho bakwiriye kugenda batanga ati ni mugende mwigisha muti ubwami bwo mwijuru buri hafi mukiza abarwayi muzura abapfuye mukiza ababembe mwirukana abadayimoni mwaherewe ubusa namwe mujye mutangira ubundi ntimujyane izahabu cyangwa ifeza cyangwa amakuta mu mifuka yanyu mukohereza abigishwa be kubwiriza ubutumwa bonyine Kristo yabahaye urutonde rw'ibitangaza bagiye bamubona akora ibyo yagiye akora byose nabo bagombaga kubikora mu byo bagombaga gukora harimo no kwirukana abadayimoni ndetse no guhangana n'urupfu bazura bapfuye mu kubabwira ngo mwaherewe ubusa namwe mujye mutangira ubundi Yesu yashakaga kubabwira ko impano z'Imana bahawe zidashobora kugurwa amafaranga ibi byaje gushimangirwa n'intumwa Petero ubwo umukonikoni witwaga Simoni yageragezaga kugura n'intumwa ububasha buvuye ku Mana bwo gukora ibitangaza maze Petero akamubwira ati pfana ifeza yawe kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwe ifeza aya magambo tuyabona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 8 murongo wa 18 kugeza uwa 20 ibintu byose bya ngombwa mu buzima ikiremwa muntu gikeneye Imana yabitanze ku buntu tekereza iyo umwuka duhumeka uza kubugurwa ese byari kumera gute iyo umucyo w'izuba
cyangwa simvura ndetse n'amazi ubwayo biba bigurwa. Nubwo muri iki gihe tujye tugira amafaranga dutanga ngo tubone amazi, ntidukwiriye kwibagirwa ko abayagurisha baba bayakuye mu masoko, mu migezi no mu biyaga aho Imana yayashyize ku buntu. Byari gucura iki iyo ibiyaga, inzuzi, imigezi n'amasoko bitabaho? Icyo twishyura gusa ubu ngubu ni ikiguzi cyo kuba abayakuyeyo baba bayatwegereje cyangwa se baba bayatunganyije. Naho ubundi amazi ni ubuntu. Bibiliya itubwira ko n'amazi y'ubugingo nayo atangirwa ubuntu. Ushaka wese aragenda akayajyana ku buntu. Nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe mu gice cya 22, umurongo wa 17. Mu kubwira abigishwa be ko bakwiriye gutangira ubuntu, kandi Kristo yashakaga kubumvisha ko badakwiriye kwishakira indonke mu kubwiriza ubutumwa, kuba bataragombaga kwitwaza izahabu cyangwa ifeza cyangwa amakuta mu mifuka yabo, bivuze ko bagombaga kugenda mu kwizera, biringiye ko ibyo kubatunga bazakenera byose bazabihabwa. Muri ubwo buryo imyiteguro yabo y'urugendo yari kuba yoroheje. Nta kintu cyagombaga kubarangaza ngo kibabuze gukora inshingano boherejwemo. Mu rugendo rwabo bari kwemera amacumbi n'ubufasha bazahabwa nabo bari bashyiriye ubutumwa, ariko ntibagombaga kwitega cyangwa se kwemera kwakira impano zirenze ku byangombwa bari bakeneye muri icyo gihe ngo babeho. Mu yandi magambo, ntabwo intumwa za Yesu zagombaga kubyaza inyungu umurimo w'ivugabutumwa ngo zishakire umutungo. Ariko se bimeze bite muri iki gihe? Mbese intumwa za Kristo n'ababwiriza butumwa bo muri iyi minsi bakora bate? Igihe cyose iyo abakora umurimo w'ivugabutumwa bavanzemo gushaka inyungu, ubutunzi n'imyanya y'icyubahiro, baba barenze kuri ariya mabwiriza Kristo yahaye intumwa ze. Kwibutsa ko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo intumwa 12, umugabane wa gatatu ari na uheruka. Tukaba turi gusoma muri Matayo igice cya 10. Reka dukomeze tugeze ku murongo wa 9 n'uwa 10. Yesu arakomeza ati: "Ntimujyane izahabu cyangwa ifeza cyangwa amakuta mu mifuka yanyu, cyangwa imvumba y'urugendo cyangwa amakanza abiri cyangwa inkweto cyangwa inkoni, kuko umukozi akwiriye ibimutunga." Ibi se bishatse kuvuga iki? Nyuma yo kubwira abigishwa be ko badakwiriye kwitwaza amafaranga azabatunga mu murimo yarabaoherejemo wo kubwiriza ubutumwa, Kristo yakomeje ababuza n'ibindi batagombaga kwitwaza. Muri byo harimo imvumba y'urugendo. Mu rurimi rw'umwimerere rwakoreshejwe arirwo Ikigereki, iriya mvumba bayise pera, akaba ari uruhago rukoze mu ruhu rwakundaga kwifashishwa n'abantu bagiye ku rugendo bakarutwaramo impamba cyangwa se imyambaro. Abigishwa rero ntibagombaga kwitwaza impamba y'ibyo kurya, ndetse ntibagombaga kwitwaza n'imyambaro. Yesu yababujije gutwara amakanza abiri. Ibi bivuze ko bagombaga kujyana imyambaro bambaye gusa. Bagombaga kugenda bambaye nk'abaturage baciye bugufi, basanzwe, bameze nk'abo bari bashyiriye ubutumwa, bakisanisha nabo. Abigishwa babujijwe kandi gutwara inkweto cyangwa se inkoni. Inkweto zivugwa hariya akaba ari inkweto z'imigozi cyangwa se za sandari. Dukurikije ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko mu gice cya 6 murongo wa 9, Yesu yabwiye abigishwa ko muri ruriya rugendo bagombaga kwambara inkweto.
Ibi rero bikaba bishatse gusobanura ko icyo Matayo yashakaga kuvuga hariya ari uko batagombaga kwitwaza undi muguru w'inkweto ku ruhande. Nubwo Matayo asa naho avuga ko batagombaga kwitwaza inkoni, Mariko we muri kiriya gice cya gatandatu umurongo wa munani avuga ko Yesu yabihanangirije kutajyana ikintu cy'urugendo keretse inkoni yonyine. Bishoboke ko Matayo yashakaga kuvuga ko umwigishwa utari usanganywe inkoni atarakwiriye guta igihe ajya kuyishaka ngo ayitwaze kandi n'ubundi adasanzwe ayitwaza. Kuba Yesu yarasabye abigishwa be kugenda bambaye nk'abantu basanzwe baciriritse bameze nk'abo bari bagiye kubwiriza ubutumwa, yagira ngo bazabashe gushyikirana nabo. Ntabwo umubwiriza butumwa akwiriye kugaragara nk'umuntu uri hejuru cyane mu rwego rusumba kure ababwiriza ubutumwa. Umuco wo gushaka kwambara bihambaye, kugendera mu mamodoka ahenze no kubaho ubuzima buhenze wadukanywe n'abitwa abakozi b'Imana bo muri iyi minsi ntabwo ukomoka kuri Kristo. Intumwa za Kristo zagombaga kugenda zicishije bugufi, kandi n'ubu niko bikwiriye kumera. Erega na Yesu yaza kuva mu ijuru yambaye icyubahiro n'ubwiza bwawo, akazabaho nk'abo mu ijuru nk'uko babaho, byari kumugora gusohoza ubutumwa bwe hano ku isi. Ariko byabaye ngombwa ko yicisha bugufi, yisanisha natwe, abaho nk'uko baturage basanzwe bo ku gihe cye babagaho. Nubwo abakora umurimo w'ivugabutumwa batagomba kukora bishakira imibereho ndetse n'inyungu mu kubuza intumwa ze kwitwaza ibintu bya ngombwa buri mugenzi wese yagombaga kwitwaza, Kristo yari arimo amenyereza abayoboke be kujya bunganira abakora umurimo we babaha ibibatunga. Yashakaga ko abakozi be badahugira mu gushaka imibereho y'ubu buzima, ahubwo bakiyegurira gukora umurimo w'ivugabutumwa gusa. Ni muri ubwo buryo yavuze ngo umukozi akwiriye ibimutunga. Mbese wo nkurikiye ujya wunganira umurimo wa Kristo nk'uko yabivuze? Reka dukomeze, tukaba turi gusoma muri Matayo igice cya cumi, tugeze ku murongo wa cumi n'umwe. Ariko umudugudu wose cyangwa ibirorero icyo muzajyamo, mushakemo uwo muri cyo ukwiriye aba ari ubacumbikira mugeze aho muzacumbukurirayo. Ibi se bishatse kuvuga iki? Mu kujya kubwiriza ubutumwa hirya no hino, ntabwo abigishwa ba Yesu bagombaga kujya gusaba icumbi ku muntu uwo ari we wese babonye, ahubwo bagombaga kujya kurisaba ku muntu ukwiriye. Uwo muntu akaba ari umuntu wemerwa kandi wubahwa n'abaturanyi be bo mu mujyi cyangwa se umudugudu bagiyemo. Gucumbika ku bantu bakwiriye byari kugirira abigishwa umumaro mu buryo bunyuranye. Bwa mbere kandi mbere y'ibindi byose, byari gutuma bagirirwa icyizere n'abandi bantu batuye muri uwo mujyi cyangwa se umudugudu. Abantu benshi bakunze kubana n'abantu badakwiriye. Kugira inshuti idakwiriye izwiho kugira imico itari myiza ishobora kudufungira amayira y'icyizere twagombaga kugirirwa n'abandi, kuko baba bibwira ko natwe tumeze nkazo. Amabwiriza Yesu yahaye abigishwa be kandi yababuzaga kugenda bacumbika bava mu nzu imwe bajya mu yindi. Ntabwo bagombaga kuraraguza muri rero rugendo, ntabwo bagombaga kwemera ubutumire bwo kujya kurara mu ngo zinyuranye zo mu mujyi cyangwa se umudugudu bagiye kubwiriza mu butumwa, kuko ibi byari kubangamira umurimo wabajyanyeyo. Bagombaga gucumbika ahantu hamwe bakajya bajya kubwiriza ubutumwa bataha muri urwo rugo rwabakiri imbere. Impamvu Kristo yababujije guhindagura amacumbi ni uko guhora bava mu rugo rumwe bajya gucumbika mu rundi, abantu bashoboraga kubifata nk'aho aho babacumbikiye imbere batabafashe neza, ndetse bakaba batarakiriye ubutumwa babazaniye, bityo bakaba ntacyo bagihuriyeho nabo. Muri ubwo buryo rero, kuguma mu rugo byari uburyo bwo kwerekana ko atari abantu bajarajara kandi ko ari abantu bafite imico ihamye. Kimwe mu bibazo bikomere benshi muri iyi minsi, y'imperuka, ni ukujarajara. Abantu benshi b'iki gihe ntibahama hamwe, barajarajara. Batangira gukora ikintu baba bataracyuzuza, ejo bakaba bakivuyemo bagatangira ikindi. Barajarajara mu myemerere, bahora bahindagura amadini. Barajarajara mu rukundo, bahora bahindagura abakunzi. Barajarajara mu masezerano bagirana n'abandi. Uyu munsi basezerana ikintu, ejo bakaba bagihinduye. Barajarajara no mu byemezo bafata. None baba biyemeje ko bagiye kuba abakristo beza, ejo ugasanga bisubire mu byo bahozemo cyangwa se bagahora bavanga. Ntibashyuha cyangwa se ngo bakonje bigira inzira. Nyamara Kristo ntashimishwa n'abantu bajarajara batagira aho babarizwa. Abigishwa be b'ibihe byose bakwiriye kurangwa n'imico ihamye, hamwe. Ndakwibutsa ko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo intumwa cumi n'ebyiri umugabane wa gatatu ari nawe uheruka. Tukaba turi gusoma muri Matayo igice cya cumi
tugeze ku murongo wa 12 turasoma tugeze no ku murongo wa 14 Yesu yarakomeje ati nimwinjira mu nzu mubaramutse inzu nibikwiriye amahoro yanyu ayizemo ariko nibidakwiriye amahoro yanyu abagarukire ibi se bishatse kuvuga iki mu gihe abigishwa ba Yesu babaga binjiye mu rugo bagiye gucumbikamo bagombaga kubanza gusuhuza mu gihe binjira nubwo aya mabwiriza yo gusuhuza yarebaga by'umwihariko urugo bari kuba babonyemo icumbi yanarebaga n'ingo zose bari kujya gusura mu gihe bari bumare babwiriza ubutumwa mu mujyi cyangwa se mu mudugudu runaka muri ruriya rugendo rwabo abigishwa bagombaga kuzajya bagenda urugo ku rundi ntabwo kuri iyi nshuro bagombaga gukora ibwiriza butumwa mu ruhame ngo bagerageze gukorera mu masinagogi cyangwa se mu nsengero ntoya zabaga hirya no hino mu mijyi n'imidugudu itandukanye mu gusuza abo basanze rero bagombaga kuvuga bati amahoro abe kuri iyi nzu mu gihe inzu abigishwa babaga bagiyeho yabaga ibahaye ikaze ikabereka ko yiteguye kubakira amahoro yabo yari kuyizamo mu yandi magambo imigisha yari buhite itaha muri urwo rugo abigishwa bagikandagiza ikirenge mu muryango mu yandi magambo nanone urugo rwari kwemera gucumbikira abigishwa rwari kubona imigisha iturutse kuri ariya magambo babaga babwiwe kuva kera muri Bibiliya gucumbikira abashyitsi bizana umugisha kubera kugira akamenyero ko gucumbikira abashyitsi babaga babasanze bose Aburahamu na Loti bigeze gucumbikira n'abamarayika batabizi mbese ujye ukunda gucumbikira abashyitsi mbese ujye ukunda guha ikaze ababwiriza butumwa abakorera Yesu by'ukuri yabambitse ubutware aho bagiye hose imigisha y'Imana irabakurikira kandi n'amagambo yabo ahesha imigisha abandi turakomeje Matayo igice cya 10 umurongo wa 14 nanone kugeza ku murongo wa 15 kandi nibanga kubacumbikira cyangwa kumva ibyo muvuga nimuve muri iyo nzu cyangwa muri uwo mudugudu mukunkumure umukungugu wo mu birenge byanyu ndababwira ukuri yuko ku munsi w'amateka igihugu cy'i Sodomu ni Gomora kizahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icy'uwo mudugudu ibi bishatse kuvuga iki rero Kristo yahaye abigishwa be amabwiriza ko ahantu hose bazajya kubwiriza ubutumwa ntibabakirana umutima mwiza badakwiriye kuhata igihe ahubwo ko bakwiriye guhita bihutira kujya gushaka abandi bashobora kubakirana ubushake kira gikorwa cyo guhita bava mu rugo cyangwa mu mudugudu igihe batakiriwe ntabwo cyari uburyo bwo kwivumbura cyangwa se kwerekana uburakari cyangwa se kutihangana ahubwo wari umuhango wo kugaragaza ko badashimishijwe n'uburyo batakiriwe mu gukunkumura umukungugu wo mu birenge byabo bwari uburyo abigishwa bari gukoresha bashaka kubwira abantu banze kubakira bati mugomba kwemera kwirengera cyangwa se kubarwaho icyemezo mufashe ingaruka zizababarweho mu kuvuga ko ku munsi w'amateka igihugu cy'i Sodomu ni Gomora kizahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyo umudugudu wanze kwakira abigishwa be Kristo yashakaga kuvuga ko abantu bo muri kiriya gihugu batigeze babona uburyo bwo kubwiriza ubutumwa na Kristo ubwe nk'uko byagenze ku bantu b'i Galileya n'i Yudeya yashakaga kuvuga ko imbere y'Imana abantu bacirwa urubanza hakurikijwe umucyo w'ubutumwa bwiza bahawe abantu bo ku gihe cya Kristo bahawe umucyo mwinshi ugereranyije n'uwo ab'i Sodomu n'i Gomora bari barahawe uzi byinshi azabazwa byinshi nawuzi bike azabazwa bike Tutuwe twahuriye ku murongo w'ibyiringiro FM 106.4 uyu munsi mu gihe soza ndagira ngo nkubwire ko bijya bibaho kushobora gushaka kugeza ubutumwa bwiza ku muntu runaka cyangwa abantu runaka ariko bakakwima amatwi igihe bigenze bityo ntabwo ukwiriye gucika intege
guhagarike uwo murimo burundu dukurikije ari amabwiriza Kristo yahaye abigishwa be tubona ko tudakwiriye gukomeza guta igihe kuri abo bantu cyangwa se uwo muntu wanze kutwumva ahubwo dukwiriye gukomeza tukajya gushaka abandi bemera kubwakira naho babandi banze kubwakira bo icyo dukomeza kubakorera ni ukujya tubasengera kenshi ahari bazageza aho bahinduke ariko nibakomeza kwinangira bazajyanwa mu rubanza nta kintu na kimwe umuntu azireguza igihe yabonye uburyo bwo kugezwaho ubutumwa bwiza ariko akanga kubwakira Yesu adufashe dukingure inzugi z'imitima yacu maze umucyo w'ijambo rye winjire Ikiganiro cyacu nahangaha tugisoreje tuzasubira ubutaha wari kumwe na Eric Ruhangara mu gihe nsoza ndagusabira ngo Imana y'amahoro Imana ishobora byose iguha amahoro kandi kurinde ikomeze kugukundisha ijambo ryayo kandi zongere duhuze n'ubutaha ndabisaba mu izina rya Yesu Amen Ibyiringiro Ibyiringiro byiza by'umugisha Mu buzima bwawe hari ibyuzi Ibyo ni impita gihe n'indagihe Fori gisigaye Na hazaza Uko bizamera ntabwo mbizi None se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba Kurikira ikiganiro Ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro Dutegereje Ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza ibyiringiro by'umugisha